Turakomeje rero. Icyo tugamije ni iki ngiki, ni ukureba ikipe yitwa Mukura. Aha turi ashobora kuba ari ku gicumbi cya Mukura, turabimenya neza mu kanya. Ariko nta nubwo tubishidikanyaho kubera ko turabona ikirango. N'umugabo uri hano hafi aha ngaha. Mugabo, amakuru? Ni meza. Urabanza utwibwira. Oh, nitwa Masudi Juma, nkaba ndi umukunzi wa Mukura Victory Sport. Masudi Juma. Eh. Masudi tumuzi nk'umukinnyi wa Rayon Sport n'umutoza wa Rayon Sport. Ubwo ni wowe wabaye MVS? Njyewe Masudi, ni ukuvuga ngo ni Masudi wo muri MVS, amaraso indani, gakondo ku muzi. Gakondo ku muzi. Eh. Ku isabukuru. Neza rwose. Uyu munsi ngo wariye ijoro. Eba, dufite igitaramo. Eba, umujyi wacu urashyushye, ni umujyi twabonyemo abantu baturutse i Kigali baje kwizihiza isabukuru y'imyaka 60 MVS ibayeho. Mu by'ukuri twishimye, twiteguye. Ejo ni ugutwika, n'iri joro ni ugutwika. Aha turi ni mu isoko rya Huye, si irya Huye? Ni irya Huye, mu Ni isoko irya Huye. ry'ingenzi. Turi kumwe n'abagabo bari ku kazi n'abandi mu kazi kabo, ariko birashoboka ko aha twicaye hashobora kuba hari abafana ba Mukura. Duhere kuri Masudi Juma. Yego. Ariko atari Masudi Juma wa Rayon Sport, ahubwo wa Mukura. Ni Masudi Juma wo muri MVS, gakondo ku muzi. Masudi, Yes. tubwire, MVS ni iki? Hari ababyumva ariko bakumva ngo ni MVS. MVS ni iki ubundi? MVS ubundi ni umuryango wacu wa Mukura Victory Sport twese duhuriyeho. Twavuga yuko ari nk'ibere ry'umubyeyi, kuko iraduhuza, tugasabana, tukishima, n'umujyi wacu ukishima, natwe ubwacu tukisangamo muri MVS. Ariyo Mukura Victory Sport. Ariyo Mukura Victory Sport ari waziri. Ifite isabukuru y'imyaka ingahe? 60 ibayeho. Kuko yashinzwe ryari? Muri 60. Masudi, wowe ufite imyaka ingahe ubu? Yafite imyaka 40, iranduta mirongo ine Irakurusha imyaka n'itatu. 20. Mfite 43. Ubwira kurusha imyaka ingahe? Ubwo ni ukuvuga ngo irandusha imyaka igera muri 20 na muri cumi n'ingahe. Ariko MVS, Mukura Victory Sport, urayizi? Eh? Urayizi? Mukura Victory Sport. Ni amagambo atatu. Mukura Victory Sport, yes. Ha, tubwire rero. Ubwo ni ukuvuga ngo Mukura ni ikipe. Kuki yiswe Mukura? Kuki yiswe Mukura, yari ni igitinyiro ubundi. Mukura ni igitinyiro. Kubera akarere kari aka Mukura. Akarere kari akamukura. Ubundi Mukura, impamvu bahise Mukura, hari umugezi dufite hano, urumva, hari umugezi dufite hano za Nkubi bitaga Mukura. Ni umugezi munini umena mu Kanyaru, ariko ukaba ari umugezi muremure cyane. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kuba yitwa Mukura, ari naho twitiriye ikipe yacu Mukura, ni ukuvuga ngo ni umugezi utereye utuye muri Mukura, mu murenge wa Mukura. Aha Mukura yavutse utaravuka. Yego. Yakuruta. Yego, iranduta rwose. Ibintu byose uzi bya Mukura, ibyo wumvise, ibyo wasanze, mbese ukumva Mukura ukayikunda. Bon, njyewe ku gicumbi Wayikundiye iki? Njyewe ikintu nakundiye Mukura, Mukura igicumbi cyayo buriya ni ingoma, niho Mukura yabaye. Ndi umwana muto rero, iyo Mukura yabaga aho bitaga kuri Foyer, ubu ni ikigo gisigaye gikorerwamo n'abanyamyuga. Aho bitaga kuri Foyer cyari ikigo cyahuzaga abantu bigiragamo imyuga y'ubudozi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo gituye i Ngoma, aho bita kuri Foyer, niho Mukura yazaga gukorera local. Yazaga kuhakorera local, ubwo ni nko mu wuhe mwaka? Ubwo ni ukuvuga mu mwaka muri 86 na 7 niho yakoreraga local. Niho yakoreraga, niho yitorezaga? Oya, yitorezaga hano mu mujyi, ariko local yayo ikaba Ingoma, kuko ariho umuyobozi wayo Paul Gakuba niho yabaga perezida wayo. Nuko nawe nk'umwana mutoya urabareba ubuntu urabakunda. Ubwo rero iyo twabaga tugiye ku ishuri hano Ingoma. Twacaga kuri locale ya Mukura Victory Sport, kuri foyer aho yabarizwaga. Muri 86? Na karindwi gutyo. Yego, yari ifite abakinnyi? Yari ifite abakinnyi. Tubwira amazina yabo abo wibuka. Bo abo bakinnyi nibuka, ndibukamo Gatama Kamarondo Senyeri, bo nkongera nkibukamo bagashyira bacu ujya wumva, Bangiro Sanga ujya wumva, Bagaturira ujya wumva, Barubata ujya wumva, Batigana ujya wumva. Bari abakinnyi, wari umuryango muremure, ba Rutayisire Inkingi, bari abakinnyi bari bakomeye cyane, nabo bitaga Banzoto, ukumva abo ba Brazosi bari abakinnyi bari bakomeye cyane icyo gihe. Abo nabo wibuka mu gihe wari ukiri mutoya? Abo ndabibuka mu gihe cyanjye rwose. Kandi mukurira kuruta? Mukuriranduta rwose. Hari n'ababanjirije abo, hari abo Harimo n'ababanjirije abo, abababanjirije nk'abo Banzoto, ba Sadiki, urumva bo akazamo na ba Kabwa Etienne, abo ni abo hambere. Mukura rero kubera ko N'abo bitaga ba Serudodo, abo ni abantu bo hambere barenze imyaka yanjye. Ubwo utujyanye muri Mukura wumvise ya mbere? Ya mbere. Hanyuma nawe noneho? Noneho ngiye Mukura narebye. Uyibona iri muri locale Ingoma kuri Ingoma. Foyer. Foyer. Urayikunda? Ewa. Uba n'umufana? Ni ukuvuga ngo icyatumye nyikunda rero, Mukura iyo yatsindaga, ndabyibuka itsinda Panthère, twari abana batonya, duciye kuri stade icyo gihe, ariko aho bitaga kuri Kangoma, icyo gihe twari twambaye amawuwa, icyo bita cyambazi, za ndabo zabyo. Icyo gihe turahanyura, abasirikare baratwirukankana na bakuru bacu, icyo gihe turabacika. Ebana, Mukura ari ikipe ikomeye cyane, yari yatsinze icyo gihe Panthère, byari ibintu biryoshye. Ubwo rero mbibonye gutyo, nkurira muri uwo murya. Mukura yacu iyo yabaga yatsinze, kuri foyer twaryaga umuceri, twarya inkoko n'amata, icyo gihe yabaga ahari. Mbese tukaba ariho Mukura twumvaga iri muri locale, niho twaryaga umuceri, tuyikundira icyo. Kandi ikindi twayikundiye ni uko yari ikipe itsinda, yazanaga ibyishimo. Masudi Juma. Yes. Uyu munsi ni kuwa kangahe? Eh? Uyu munsi ni kuwa Ni ukuvuga kangahe? ngo uyu munsi turi kuwa gatanu. Yego. Ubundi iyo hari ibirori, ubukwe, cyangwa cyane cyane ubukwe, mbere y'ubukwe habanza kubaho ijoro ry'igitaramo. Masudi Juma, kuba Mukura ifite imyaka 60 ubu ngubu, bivuze iki? Bivuze ibintu byinshi cyane, bivuze ibintu byinshi cyane, kuko buriya nimba ikipe imaze imyaka 60 itanga ibyishimo, buriya hari icyo iba yubatse muri sosiyete nyarwanda, kuko ni ikipe itwubaka, ni ikipe iduhuza. Ubu nk'ubu uyu munsi aho tuza kuba turi kuri TVR cyangwa turi ku ikawa, turi ku munsi mukuru wacu, tuganira ku kirori cyacu cy'ejo dukina n'ikipe ya APRFC. Twazengurutse ahantu henshi, twageze no muri Mukura aho ngaho izina rituruka. Uko twabonye abantu ku muhanda, uko twabonye ibyapa ku mihanda, ntabwo turimo kubona ikintu kigaragara ko iyo hari ubukwe tubona insina ziteye zigaragaza ko bukeye bwaho hari ikirori. Nk'ubu ngubu urabona ikigaragaza yuko twizihije isabukuru yacu y'imyaka 60. Ko muyiteguye neza. Twiteguye neza. Ni iki? Urabona ko hano dukorera twebwe, urabona ko twahashize ikirango kituranga cyerekana, nk'uko warumbajije za nsina, urabona ko ari idarapo rya Mukura Victory Sport, ari nacyo kirango turimo tukwereka yuko twiteguye ikirori, twanagitangiye. None iki kirango mwagishyizeho uyu munsi gusa cyangwa gihoraho? Iki kirango gihoraho, ni ukuvuga ngo aha ni ku gicumbi. Kiragaragara nk'igishya. Ntabwo ari gishyashya, kuko twebwe kubera ko ikipe yacu ihora ari nshya, n'ibikoresho byacu bigomba guhora ari bishyashya. Ibikoresho bihora ari Ari bishyashya. Yego. Twereka ko ufite morale ya Mukura. Ubundi kugira ngo ugere wereke ko mfite ibyishimo, ubu mu ejo n'abafana ba hano iwacu i Huye, abo twita mevesi, ubu ejo nibwo tugomba kugaragara twambariye ikirori. Ari Tumba, ari Matyazo, ari Mare, ari za Cyarwa, ari za Rwibogo ujya wumva, za Gishamvu, za Kaburemera, za Muyogoro, za Save, za Kibaye, aho hose ejo turerekana yuko Mukura Victory Sport ari umuryango ukomeye. Kwitabira ikirori dukeye, ejo turaba turi mu kirori twagikereye. Ubu turi ari indirimbo rero tuzaba turirimba bita "Uruyange, uruyange sha, uruyange rwa mevesi, uruyange dutsindasha, uruyange rwa mevesi, uruyange bahungu mwe, uruyange rwa mevesi, uruyange dutsindasha, uruyange rwa mevesi." Uruyange bivuze iki? Uruyange ni igitaramo cya mevesi. Iyo twahimbawe turatarama turirimba "Uruyange rwa mevesi". Ubwo ni rushyashya? Ubwo ni urushyashya. Hari watubwiye ko hari match utazibagirwa yagukundishije Mukura. Cyane. Ngo yari yatsinze iyo kipe? Yari yatsinze ikipe bita Panthère Noire. Icyo gihe wari umufana? Icyo gihe nari umukunzi wayo, kuko nari umwana muto nkurikira aba grand frère kuri stade. Twibutse rero ukuntu mufana icyo gihe, mwafanaga muvuga ngo iki? Icyo gihe dufana Mwaririmbaga izi icyo gihe? Icyo gihe twafanaga, icyo gihe twaririmbaga "Mukura twaje, tsinda twaje, Mukura twaje, hunga twaje, Mukura twaje, hunga twaje, Mukura twaje, hunga twaje". Niyo ndirimbo. Hanyuma zigenda zikuze, hari Mukura wumvise mbere y'uko uvuka, hari Mukura uzi yo muri 86, hari na Mukura y'uyu munsi muri 2023. Yego. Tugereranyirize izo Mukura. Ubu rero ni ukuvuga njyewe iyo Mukura muri 87 na 6 yari ikipe ikomeye cyane, yari ikipe ikomeye, yari ikipe y'ibigwi. Icyo nakubwira cyo, yari ikipe y'abantu bo muri karitsiye, yari karitsiye, ni abana bari baravukiye hano. Ubwo rero uwo mupira wabaga urimo ishyaka, kuko twakinaga umupira w'imwimerere w'abana ba hano i Huye. Ubwo rero bitandukanye n'ubu dufitemo abanyamahanga bya kinyamwuga, kuko burya umuntu yakora ibyo ibimuri mu maraso no gukora iby'akazi. Mukura y'icyo gihe niyo yari ikomeye kandi niyo yatangaga ibyishimo. Ni ukuvuga ntukijya kuri sitade kureba Mukura kubera ko iyo uyu munsi ntabwo itanga ibyishimo? Ubu noneho iyi Mukura yacu dufite ubu, turimo turubaka ku bana bacu b'Abanyarwanda. Ubu dufitemo abana bagera mu 8 nimba atari 9, kandi beza ba hano i Huye, kandi tubona yuko wa mwimerere wacu ugiye kugaruka. Wakomeje kuvuga ko hari Mukura yatumye uyikunda cyane, iyo ngiyo nyine. Iyo rero Watubwiyemo n'abakinnyi. Iyo yari irimo bakuru bacu. Ongera batwibutse harimo icyo gihe batwaye, ehe. Harimo Bagaturira, tukagira ba Tigana, tukagira ba Marite, sibyo? Tukagira ba Gashira bake, sibyo? Tukagira ba Sadiki, tukagira ba Subani abo bitaga Furaji, tukagira ba Rajabu, tukagira na ba Marite. Abo ni abakinnyi ba hano iwacu, hano i Huye. Abo rero ni wari umwimerere wacu, kuko bari abakuru bacu, nibo bantu twari twubakiyeho kandi bari bazi umupira cyane. Uheruka kuri stade ryari? Eh? Uheruka kuri stade Mukura yakinnye ryari? Jewe ndahahura, match zose ndazireba. Iyo uherukaho? Eh? Iyo uheruka yari Mukura yakinnye niyihe, ryakiniye? Iyo mperuka ni match ejo bundi twakoze, match amicale y'ikipe y'abanyamahanga iba i Kigali, yabaye ejo bundi, tuyitsinda 2-1. Wari uri kuri stade neza? Nari mpari. Aha, uko iki Mukura yakinnye, icyo washimyemo ni ikihe imikinire yayo uyu munsi? Njyewe icyo nashimyemo ni uko dufite abakinnyi beza kandi b'abahanga, mpamya yuko bagomba kuzaduha ibyishimo. Hanyuma hari aho wabonye intege nke za Mukura? Njyewe mu by'ukuri nkurikije abakinnyi dufite bacu twubakiyeho mu mwaka ushize n'abo twongeyemo, ndahamya yuko ari ikipe ikomeye kandi ari ikipe izatanga ibyishimo, ari ikipe zizayibona, kuko ni ikipe ifite intumbero y'igikombe. Hano hari ikibazo cy'amatsiko. Kuva muri wa mwaka watubwiye muri 86, Yego. Mukura imaze gutwara ibikombe bingahe kugera uyu munsi? Bo kuva muri 86 dufite igikombe cya malariya, bo tukagira igikombe nanone cy'imyaka 100 twakigarukiyeho kuri finali, tukagira n'igikombe cy'amahoro tumaze kugeraho inshuro zigeze kuri enye nimba atari eshanu twikurikirana. Hanyuma nko mu myaka nk'itatu ishize, Mukura iheruka ikihe gikombe? Igikombe duheruka ni icy'amahoro, igikombe cy'amahoro nicyo duheruka. Ni ukuvuga ngo tugiheruka haciyemo nk'imyaka 3, duheruka kugitwara ku bwa Haringingo. Nk'umufana rero kandi ukunda ikipe wanayinambyeho, kubera ko muri iyo myaka yose mu bikombe uvuze, buri gihe ibikombe biba bikinirwa, bikagira amakipe abitwara, ariko urumva ni bikeya ugereranyije n'iby'ayandi makipe yatwaye muri iyo myaka yose. Ni ayo makipe sinyavuga amazina. Urabizi ko haba ari igikombe cya shampiyona, igikombe nawe uzi byinshi. Kuki Mukura itagitwara ibyo bikombe byose? Mukura iranyaruka ikabitwara, kandi ni ikipe y'igitinyiro, ni ikipe itigitse cyane muri izo zose zibitwara. Turabibara mu mibare. Mu mibare. Tuyavuga amakipe abitwara. Abitwa turi mu Rwanda muri shampiyona. Mukura iheruka gutwara igikombe cya shampiyona mu mwaka? Cya shampiyona cyo ntacyo dufite, ariko ibindi bikombe bikinirwa mu Rwanda Mukura irabifite. Kugira ngo Mukura nk'ikipe ufana cyane wanambyeho ibe yatwara igikombe cya shampiyona cyangwa na kiriya gikombe bita ngo ni Super Cup. Super Coupe. Super Coupe. Yakora ite? Gira inama abayobozi bayo. Jewe icyo nshingiraho, Mukura yagarutse mu mwimerere wayo wa gakondo. Dufitemo abana ba hano i Huye kandi bazi umupira pe, bazi umupira. Icyo nshingiraho, dufite ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bwiza bw'abajene, kandi burya umujene ntajya aseba, ntabwo umujene ajya aseba. Genda hamya yuko igikombe cya shampiyona uyu mwaka cyangwa utaha dushobora kuba tugifite, kuko dufite ubuyobozi bwiza bw'abasore bakora kandi bategura. Nta kipe igomba gupfa kuza kongera kudutsinda uko yiboneye. Turaza mu ruhando rw'ibikombe, nako rw'ibikombe rwa shampiyona. Intumbero yacu ni uko tugomba gutwara shampiyona. Ubu tuvugana ni mu masaha saa 10? Ubu saa 10:10 cyangwa 20. Ubu isura tubona aha ngaha, usibye iki kirangantego, idarapo, kandi hano turi ku gicumbi cya Mukura, aho Mukura ikinira, aho yavukiye, Mukura Victory Sport Ruwazi, hari indi sura turi bubone ya Mukura nyuma y'isaha wenda izuba rirenze? Icyo nakubwira wa mugabo we, uzi uko akunda Mukura cyangwa akunda umupira w'amaguru mu Rwanda, akaba azi ko ari umusiporutifu kuri football, naze ejo mu isabukuru y'imyaka 60 ku isaha ya saa 9:30, dukakira n'ikipe y'igihangange ifite ibikombe byinshi mu Rwanda, APR FC, ari naho tugaragariza imbaraga n'intumbero yo gutwara shampiyona, dukubita ikipe iri shampiyona mu Rwanda. Shishikariza n'abakunzi bacu mu Rwanda no mu mahanga baze twizihize ibirori byacu dutsinda ikipe ya APR FC, rubanda rwose rureba hano i Huye. Muze murebe aho twandagaza ikipe shampiyona mu Rwanda, dutsinda ikipe ya APR FC. Twegera ku musozo rero, Masudi Juma wa Mukura nk'umufana, utari Masudi wa Rayon nk'umutoza n'umukinnyi, noneho nk'umuntu wumvise Mukura yabaye utaravuka, ukabona ukanayibonera, ukayikunda, ukayifana umaze kuvuka, uhereye muri wa mwaka watubwiye muri 86, n'ubu ngubu ukaba ukiyiri inyuma, dutondekera ikipe ya Mukura, uyihere mu gihe yashingwaga uyigeze uyu munsi, 11 babanza mu kibuga. 11 Mu babanza. izamu ninde washyiramo? Bo nashyiramo Sebwato. Ngo turahera muri ya myaka 60. Muri 60. Imyaka 60. Reka noneho iyo nayigutondekera muri ya myaka 60. Duhereye mu izamu. Bo mu izamu icyo gihe hari Gashirabake. Ndavuga uyu munsi, biramutse bibaye abo bakinnyi bose bakaba bahari. Ashaka agati gatoya. Hari abariho, hari abitabye Imana. Na Noneho baramutse bahari uyu munsi tuvugana, tondeka iyo kipe uhereye mu izamu. Jewe wemereye muzamu aka kanya, nahera kuri Sebwato Nikora. Ubwo twajya mu ba légendes cyangwa twajya mu bakinnyi dufite ubu? Umva ikibazo ukuntu giteye: ni Mukura yose, abakinnye muri Mukura yose Nkakoramo mu myaka 60. Koramo sélection ya 11 babanza mu kibuga. Bo jewe muri abo bose nkoze sélection, nabanza nka mu zamu napanga Sebwato. Bo kuri gatanu napanga Muronda Jean Pierre, kuri 4 nkakubita Shimimana Canisius. Bo kuri nomero 6 nkayikubita Munyaneza Jumba. Ubwo tukajya ku munani, nkakubita Newa Hasani. Bo ku munani, ubwo twava ku munani tukajya ku icyenda n'icumi, nkakubita Memekite. Nava ku icumi nkakubita Dieudonné Kayiruka. Ubwo ku ruhande rwa Mukura Victory Sport nkakubita Rugira Yabo Hasani. Ubwo twajya kuri kabiri, nkakubita uwo bitaga Juma Juma wakinaga muri Mukura. Ubwo iyo akaba ari ekipe y'abantu 11, 11. Kuri 11, 11 nkayikubita umupetit bitaga Olivier w'icyarwa. Rose Juma, Yes. ko watubwiye ko watangiye gukina, gufana Mukura uyibonye ikina muri 86, iyi kipe yawe nta muntu n'umwe muri ba bandi batumye uyikunda n'umwe urimo? Impamvu wari wabimbajije, wari umbwiye ngo ni sélection muri abo njye napanga aka kanya, ari abacyuye igihe, ari n'abo mfite, abo nkurikije ubunararibonye bwabo. Abo aka kanya wari wambajije ngo habaye ari nk'abo tuzana, niyo mpamvu nari ngupangiye aho. Aha turacyakomeza, ni ibibazo n'ibisubizo. Yego. Amatike Mu yacu. myaka 60 yose ishize Mukura ikina, Dore amatike sha. mu bazamu Mukura yagize, uwo wumva yaba ari indashyikirwa muri abo bazamu bose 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 yaba ari inde? Nikora Sebwato. N'ubu baracyakinamo? Nikora n'ubu baracyayikinamo. Ndibuka nsinda ekipe ya Rayon Sport, icyo gihe twari twagiye duhura na za Kiyovu, tugahura na za APR, izo zose Nikora Sebwato yitwaye neza, abasha kuduha Muri ibyishimo ba rutahizamu by'igikombe Mukura cy'amahoro. yagize mu myaka 60, Muri mu ba myaka 60, muri ba rutahizamu, tubwiremo batatu batajya bava mu mutwe wawe. Jewe mu bakinnyi batajya bava mu mutwe wanjye mu myaka 60, uwo bitaga Kayiruka Dieudonné wari umunyekongo, wari urutahizamu ukomeye, yambaye ibyishimo byinshi cyane. Na Memekite wari umurundi, nawe batakanaga muri attaque, ni nayo attaque Mukura yaba yaragize ikomeye. Nanone undi mwataka Mukura yagize utanga ibyishimo by'ibihe byose ku banyarwanda, Gatete Jimmy. Gatete Jimmy, Mukura Victory Sport, icyo gihe nari umwana muto, bamukura muri groupe scolaire. Icyo gihe yabashije kuba yaba rutahizamu atsindira Mukura Victory Sport, aribwo Rayon Sport yamubonaga imukubita ijisho no muri équipe nationale. Kugera ubu nta rutahizamu turabona nka Gatete Jimmy, kubera yuko Gatete Jimmy niyo kipe Mukura yazamutse. Nimba Gatete Jimmy anabyibuka, Mukura yamwandikiye izina rikomeye cyane. Ubu uwo ari we, ndakeka yuko Mukura ari yamwandikiye izina, kandi n'abanyarwanda muri rusange niwe rutahizamu dufite. Masudi Juma, hari ibyo twakubajije kuri Mukura, hari ibyo waba ukeneye kuba wakongeraho tutakubajije, icyo wakongeraho kuri Mukura? Njye cyo nakongera kuri Mukura Victory Sport ni uko ejo ku isabukuru yacu y'imyaka 60 twakwitwara neza, dutsinda ikipe y'igihangange APRFC. Ni ukuvuga ngo iyo ekipe tubashije kuyihangara, tugakomeza ibirori byacu, rwose byashimisha, bigashimisha n'abanyarwanda muri rusange. Urakoze cyane, Masudi Juma. Tunywa ihuye n'ibyishimo rwose, ibirori ni munange. Ndabya ko umuntu utazaba uri i Huye azaba ahombye cyane, kuko abanyabyishimo i Butare turahimbarwa, turahimbarwa. Umuntu wese ushaka ibirori. Namanuka i Huye. Twari tugeze ku musozo, ariko Mukura imaze imyaka 60, ishigaje n'iyindi tutazi umubare. Ni iyihe ntego wabwira Mukura kwiha mu yindi myaka 60 irimo? Bo, icyo nakwiha mu myaka yose yatubanjirije, wenda n'izadusoreza, ni uko Mukura twavugurura tukaza mu kipe zitwara za shampiyona, kuko hari ubukombe bugenda buza, ubwo tububonekamo, ariko icyifuzo cyacu ni uko tugomba gutwara shampiyona, tukayigeraho natwe twabikoreye. Murakoze, Masudi Juma. Murakoze, Rasita, murakoze Kandi cyane. tubifurije intsinzi. Amina rwose. Ejo ndatsinda ikipe ya APR rwose, nyiziriza ku birori, ndishimye rwose. Uyu ari mu basaza bakomeye cyane. Ngo yitwa nde? Bamwita Mukura Victory Sport, gakondo ku muzi. Gakondo ku muzi. Twaganire n'abandi. Ubu wari wagiye? Jewe ninagiye kugurisha imyenda ya Mukura. Wagurishije? Nagurishije amajezi. Ariya ku mbera byo muri none arindi. Ubu urayamaze? Umva rwose, ashizeho bitewe n'ukuntu dukunda ikipe yacu. Hari ukuyikunda. Noneho tubwire Mukura, tubwire Mukura, tubwire Mukura, tubwire Mukura. Bo, Mukura kuva yabaho, ishingwa, maze kugira imyaka 64, indusha imyaka 6. Mukura ikurusha imyaka 6? 6 ishinzwe. Ikurusha imyaka 6. 6, bibare ubyumva. Ubwo ufite imyaka 54. N'ine. Masudi Juma we yatubwiye ko imurusha imyaka 20, nibyo? Ishobora kuba nk'9 gutyo. Twebwe rero turabashinga n'aho ikipe twayiguye inyuma, ikipe ni iyacu. Ubwo rero Hari ibibazo twagumye kwibaza. Mukura iri mu makipe yo mu Rwanda afite izina rirerire. Izina rirerire mu buryo buteye bute? Mukura Victory Sport Loisir. Yes, hari irindi rero. Irindi riri? Rembo ni Mukura Victory Sport, gakondo ku muzi. Ko numva ufite amazina nk'ay'ishoka? Ayo ngayo, ayo ni amazina nuko mbega muri make urabyumva, ni ikipe y'igitinyiro. Ayo mazina aturuka he? Twahere kuri Mukura. Yego, iyo Mukura ituruka he? Iryo zina ryaje rite? Iryo zina ryaje yuko yavukiye mu murenge wa Mukura. Mu murenge wa Mukura. Umurenge wa Mukura. Yes. Aha. Victor. Victoria, yes, umugezi munini cyane. Umugezi munini cyane. Turimo turazamo neza. Mukura Victoria. Victoria. Ni ikiyaga. Ni ikiyaga. Ikiyaga. Ni ikiyaga kivamo Nili. Yes. Ntabwo kiba mu Rwanda? Hanyuma Victoria igeze mu Rwanda gute ijyanye na Mukura? Dore rero Mukura, impamvu tukubwira yuko Mukura Victory Sport ni ku isi hose. Turi ku ijambo. Banza. Victoria na Victoria. Victoria ni ku isi hose, turumvikana, ntigira igaruriro, hose Mukura irahagera ku isi hose. Murabyemeranya wakora uko? Cyane Nta rwose. ribi rwose. Kuko nibyo ngibyo, ntabwo turashaka najya inyuma kumenya yabyo. impamvu hazamo icyo kiyaga Nta mupaka. mu izina rya Ni ku isi hose. None se nagumva ikiyaga ni ukuvuga ngo ni ikiyaga kinini nyine. Urimo urumva? Urimo uranyumva? Amakuru nasanze ku mihanda hano, ku mihanda, wowe uri mukuru, wavuze ko ikurusha imyaka 6. Wayibaze nibyo. Amakuru nakuye ku N'indangamuntu mihanda yanjye ubaze neza. ahangaha no mu basaza ni uko bavuga ngo ikipe ya Mukura ishobora kuba yarigeze kuba ikipe ngo abantu batibonagamo cyane, babonaga ari ikipe y'abazungu. Abo bantu Biziho iki nk'umuntu mukuru cyane muri iyo myaka? Ubundi igihe kugira ngo ubashe kugira ngo ubyumve neza, icya mbere kugira ngo Mukura yanzwe Iyo Mukura uvuga, Rasita, yamye yamye itozwa itozwa n'abazungu. Hari umuzungu Kuko witwaga niyo ekipe mu Rwanda yabanje gutozwa n'abazungu n'abera, kuko niyo ekipe yatojwe n'abera, noneho ari naho havuye iryo zina rya Victoria, kubera yuko Mukura niyo kipe ya mbere mu Rwanda yabanje gutozwa n'umuzungu. Gutozwa cyangwa gushingwa? Gushingwa. N'umuzungu. N'umuzungu. Hari ugutozwa no gushingwa n'umuzungu. Niyo ekipe yatojwe Watoje nyuma rero w'umuzungu ni uwitwa Bonfried. Hano ku Itabariya niyo nagiye nakwereka n'inzu yabagamo icyo gihe. Aha, turagenda turebe tuhagere ku Itaba. Kandi ubundi ni bande bashinze ikipe ya Mukura? Amazina y'abashinze Mukura. Amazina twavuga nk'abakurambere bacu, Amazina yabo ntabwo tuyazi. abatubanjirije, sibyo? Ubundi abantu bashize Mukura yabanje gukinwa ku bwa Rudahigwa, niyo ekipe yabanje hano i Huye. Noneho ku bwa Rudahigwa niyo ababyeyi bacu cyangwa abasogokuru bacu babanje kwiyumvamo, aho bitaga ku Ruyange. Ayo niko amateka atubwira. Ayo mateka rero batubwira, Ahangaha hasigaye ari kwa iyo Mubirigi ekipe n'Uruyange iyo ekipe hano kwa Mubirigi. yari iyo ku bwa Rudahigwa. Iyo ekipe rero ikaba ariyo yabyaye Mukura Victory Sport, ariyo y'abasekuru bacu kugera n'uyu munsi. Nuko rero Iyo Mukura rero imaze kuvuka, yavukiye ku Ruyange. Imaze kuba Mukura, amateka uko atubwira, Stade Huye yari ikorotirishije Ibishangari. ibishangari. Yarubatswe na Frère Garasiyani, akaba ari umwubatsi. Icyo gihe yari umuntu ukomeye cyane. Ubwo aho tuboneye stade rero ku bwa Garasiyana, nibwo havutse ikipe bita Mukura, ikorotirishije ibishangari. Aho niho Mukura yavukiye rero. Iyo niyo Ibyo message. bishangari byari kuri stade? Byari kuri stade Mukura. Iyi ngiyi bita Huye. Iyi ngiyi stade mpuzamahanga. Iyi tubona ubu ngubu. Iyi ubona, iyi stade ubona yari ikorotirishije ibishangari. Dore bajyaga banjyana igenda umwana mutoya, aribyo mpamvu nabikubwiraga, ndi ku rutugu umusaza yanjyanye, akanyera kujya kureba umupira. Jyewe rwose ibishanga nabibona. Murebe, Urabona murebe. hamwe hari imigano, hamwe hari pisine, urahabona. Aha. Aho ngaho yaradufashe. Mukura Victory Sport. Victory, Victoria Siporo, ntabwo twirirwa tuyibaza ko ni siporo nyine. Yes. Gakondo ku musi. Hanyuma Rwaziri yaje ite? Waziri impamvu yaje ni uko Ni ikipe ishimisha. Ishimisha muri make. Ni umuryango. Waziri ni ahantu, ni ibyishimo muri make, muri rusange. Ni ibyishimo. Icyo tuzi cyo ni uko ijambo Ruwaziri ntabwo rikuze muri Mukura nk'uko Mukura ikuze ku myaka 60. Rimazemo imyaka ingahe Ruwaziri? Waziri. Rimazemo Waziri imyaka sinyizi, ariko rijeje bundi ni nk'uko nanjye ndimo kubabwira ko ari Mukura Victory Sport gakondo ku muzi, kuko ni gakondo yacu. Ikipe yacu ubona, iyi kipe ubona, umva, ntuzavuke n'ejo, ibi muba mu maraso mu bana bacu tubyara, ni Mukura gusa, nta bindi watuzanamo bindi. Uruyange. Ku Ruyange niho bakiniraga, niho hari Ongera utubwire stade. aya mazina. Uruyange. Yego, ya mazina yawe yose, ongera uyatwibutse di. Ni Mukura Victory Sport gakondo ku muzi. No mu irangamuntu nuko byanditse? Oya. Jye nitwa Rugarama Hasani. Asa uko uri kurusha imyaka 6. 6. Urumva ko Akangwa n'indangamuntu utagira ngo uri umwana wayo. Wowe wese nkwereke utagira ngo ni burake. Mu myaka yanjye, dore ngibi, icaye no kuri mashini, babanze babirebe hariya, dore ngiyi, reba. Aha. Yayitanze neza. Aha, Rugarama Hassan, Rugarama Hassan. Mukura wayibera umufana, Cyane. wayikurikira, ariko hari ukuntu abafana bitwara iyo barimo gufana ikipe bafana. Reka twumve Mukura muri iyo myaka yo muri za 70, za mirongo ingahe, iyo mwaga mwatsinze cyangwa murimo gufana, mwaririmbaga gute? Reka rero mbaze igihe ngusobanurire. Iyo twavaga i Kigali twatsinze Pantere, iyo bitaga Pantere ya zamani, iriya kipe ya gisirikare. Mwazaga muririmba ngo iki? Twaje tuvuga ngo: "Mukura twaje, Mukura twaje." Mukura twaje. Hunga twaje. Hunga twaje. Tujya Hunga tuyumva twaje. cyane, iracyahari. Ariko noneho Mukura ntabwo ihera kuri Pantere, kuko Mukura imaze imyaka 60. Mbere y'uko Pantere ibaho, nubwo wari uriho kurakuze, ntabwo Mukura yagiraga Oya. indirimbo itari Hariho za Rayon Sport twarakinnye nazo. Indirimbo za Mukura uko mwafanaga icyo gihe muri kuri stade murimo Oya, genda nakubwiye ko Elange, vive lange, elange, lange, lange. Elange. Lange Mukura. Erange. Vive lange we, elange, lange Mukura. Mukura. Erange, vive Mukura. Erange. Izi gukina. Erange. Mukura yacu. Erange. Vive range we, erange, range, range, erange. Aho twiragaga umuhondo n'umukara aho ngaho. Mukura. Igitego kigiyemo. Umva se. Mwacengezaga ko Umva, reka bamubwire igitego se. kigiyemo. Ah, buretse bamubwire. Igitego. Oya, kama tubanze tukubwire. Iyo igitego cyabaga kigiyemo, mevese yacu burya ni ubukombe, Mukura yacu burya ni ubukombe, Mukura yacu burya ni ubukombe. Tuzabatsinda, tuzabatsinda, twongere tubatsinde. Hey, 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 tuzabatsinda, Mukura ibatsinde. Tuzabatsinda. Twongere tubatsinde. Tuzabatsinda. Tuzabatsinda, tuzabatsinda, twongere tubatsinde. Hey, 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 tuzabatsinda, Mukura batsinde. Na Hasani nawe hari imvugo bajya bavuga ngo umukinnyi, ngo umufana wa cyane ngo aruta umukinnyi w'umuswa. Iyo mvugo muyivuga iki? Mu by'ukuri. Dusubiriremo kuri uwo mugani, rasita. Ntabwo ari umugani, n'imvugo. Ngo umufana wa cyane aruta umukinnyi w'umuswa. Impamvu burya umufana nawe aba ari umukinnyi wa 12. Wo hanze. Aba ari Wo hanze. umukinnyi wa 12. Ubwo rero kuvuga ngo umukinnyi w'umuswa, njye nta mukinnyi w'umuswa ubaho, nta mukinnyi w'umuswa ubaho, kuko burya habaho ijambo umukinnyi, nta muswa ubaho. Agakina ibyo ashoboye. Urumva, nta mukinnyi w'umuswa ubaho, habaho umukinnyi. Hanyuma umufana, nta Umufana w'umuswa ubaho. Oya. Nta mufana w'umuswa, kuko afana ibyo abona bimuha ibyishimo. Kandi dukora bimwe. Aha, nta mufana w'umuswa ubaho. Ejo stade muzayuzuza? Ebana, stade tugomba kuyuzura tukanasaguka. Ahubwo umufana uzatinda kuza kureba match azawurebera hanze. None se rasita, uretse nk'aho w'umunyamakuru, wowe kuhagera ntutubona? Icyo nakubwira cyo, Natubaza n'ibyo uzerega. umufana utazinjira muri stade hakiri kare, ejo guhera saa 2 stade iraba ifunguye. Jyewe saa 2 ndaba ndi muri stade Huye. Kuzuza stade mwaberukaga ryari? Ubu murabiteganyije, ubundi mwaberukaga ryari? Twaberukaga muri CHAN no ku ikipe y'Amavubi. Muri CHAN yari imikino y'ibihugu. Yari iy'ibihugu. Bavuga ku ikipe ya Mukura yakina. Igihe dutwara igikombe cy'Amahoro nibwo twuzuye stade, tunayiraramo, twatashye bukeye. Masudi Juma, Hassan, niba hari icyo wongeraho tubwire. Icyo nongeraho ni uko ikipe yacu Mukura Victory Sport, gakondo ku muzi, tuyiri inyuma, tuyiri inyuma. Nongere mbabwire, ntabwo turi muri ba bandi bavuga ngo ikipe yenda ngo yagize ikibazo runaka ngo tuyivuyeho. Ikipe ni iyacu, ni iyacu pe. N'abana tubyara bafite amaraso ya Mukura. Niba ugenda kubeshya, njyewe mfite n'akana gato gafite imyaka 3 karama, muzakajyana, nzakazana kandi. Ngo naho ejo kuri stade. Ejo turashwanyaguza, turashwanyaguza. Nshishikariza Abanyarwanda muri rusange bamanuka i Huye ejo ni ambiance, ambiance mu karere ka Huye ejo ni ibirori. Ndahamya yuko rwose nshimira n'ubuyobozi bwaduteguriye aya marushanwa n'iki gitaramo. Ubu ni umusemburo w'uburyo tugomba guhaguruka twinjira muri shampiyona, ikipe tuzikubita twigiza hirya. Mevesi ni ikipe y'igitinyiro, ejo muze mwirebere igitinyiro. Mukura gakondo yacu. ku muzi rwose. Igitinyiro yacu Mevese ari wazi eba tukubita ikipe ya APR. Ikimenyimenyi, kuri uwo munsi mukuru w'ejo iriya kipe tuzahura, nubwo uzahita ubibona ko Mukura ari aho ihagaze, ifite ahantu ihagaze. Tujye mu migani ya Kinyarwanda. Hari umugani uvuga ngo umubumbyi arira mu rujyo. Hasani, imipira yose ya Mevese urayigurishije, wowe ntawe wambaye. Oya, uwanjye nagiye kuteza kujya kugoroza neza, umeze neza, urumva rwose ntugire ikibazo. Nari ndi mu kazi, ejo nibwo uzahita umbona.